ugasanga Celine Dion niwe uyoboye urwo rutonde. So urumva rero Celine Dion kugaruka karimba na Patrick Norma hakaza n'ijwi rya Bwiza. Izo kesti zishonga ni fesi kayonga esurkundu bwacu niruza barushize Na Marina simui kabishe the storm is over kurwana galisi madutege misi the storm is over. Butera Norris. You're the reason why umutima utera. You're the reason why. You're the reason. Na Gina Kizigenza na Bruce Melody na King James bakamugarura ubucuruzi akavuga ati mbaye mushyize ku ruhande nje kuririmba. Nubwo akiririmba ariko King James munyumve nawe aracyari umuhanzi nuko mba muzanye. Atariko ndazamo ndashyiramo amajwi ni ibintu bitoroshye kuko Celine Dion ucyasi witwa Celine Marie Claudette Dion ni umuhanzi ukomeye cyane nawe wavutse mu mwaka w'1968 ku itariki ya 30 ndabyibuka ari mu kwezi kwa gatatu 1968 nari nkiri akana gatoya cyane ndabyibuka mbona Celine Dion avuka tujya kwita izina iwabo ndabyibuka papa we yahisemo akazina ka Claudette icyo gihe mnabikula ziko muzetse 38 wasanga na mama atari yakavuka of course na mama yarataravuka. Check 1 2. They got it going on, homie. Let's do this. Amakuru ya showbiz muri no minsi yatangiye kugenda agaragara yatangiye kugenda aboneka nuko nguko tugiye kwinjira muri Alisudi Oneya muri kano kanya bite byanyu muraryohewe n'ubuzima mumeze neza cyane onyite Alisudi nkwite wowe ariko umunsi turakorera imbere cyane amakuru yuko ngo Celine Dion Celine Dion niko tumwita undi mu Rwanda ni Celine Dion. Hano muri Amerika no numvishe bavuga ngo nimba ari Celine Dion. Ndavuga ati ngo ko ntakuze muzira ariko Celine Dion nuwo ngo yaba agiye guhurira mu ndirimbo imwe n'abahanzi b'abanyarwanda guteze biciye mu henzira ze ya demokarasi ze cyangwa intambara. Barabashuka oya ntago babashuka ariko ngo birashoboka yuko Celine Dion ndetse na n'uyu mugabo ukomeye cyane witwa Norma ni umuhanzi ukomeye cyane se Patrick Norma ni umuhanzi ukomeye cyane nawe wubatse amateka kera cyane ngo birashoboka rero ko hari abahanzi b'abanyarwanda bakomeye b'abanyarwanda baba bagiye guhura mu ndirimbo imwe na Celine Dion ndetse na Patrick Norma. Nkibyumva nabanje gutekereza ko ari bijyanye n'ibya AI artificial intelligence kwa kundi basigaye bazihuza nkabona indirimbo za ba Chris Brown na ba Meddy ba The Ben na Kanye West nkabona Rihanna na Knowless. Nabanje gutekereza ko ari uko nguko ariko nza kugenda nshakisha hirya no hino nza gusanga bya bintu ngo rero birashoboka yuko abano bahanzi b'abanyarwanda baba bagiye gusubiranamo indirimbo ya Patrick Norma. Ni indirimbo ya Patrick Norma yakozwe cyane ngira ngo abantu benshi bazi umuziki cyari cyo twitaga slow française. Kera twarazikunda guturimba dutuje tw'abafaransa twari tugezweho ku buryo ndibuka nyitangira nk'ibutarenjya kwiga muri kaminuza muri za 2005 man umuntu waba gufite agakaseti kariho slow France yabaga ari umuntu ukomeye twaragahererekanya hirya hino ukakagenda kakazenguruka ku kaseti umuntu wese yarazumvishije. Hariho indirimbo rero icyo gihe kuri utwo dukaseti yitwaga Quand on est en amour. Si tu crois que l'amour t'a laissé tomber ati iyo turi mu rukundo ni indirimbo ya Patrick Norma. Akaba rero iyo ndirimbo bivuga yuko ngo igiye gusubirwamo cyangwa se byaranatangiye nubwo ari ibintu turimo turavuga ngo bizaba cyangwa se bitazaba oya ngo batangiye kwisubiramo indirimbo Quand on est en amour. Akaba ari indirimbo nyine Patrick Norma nawo ngo agomba kuzaririmbamo ndetse na Celine Dion ngo akazagaragaramo. Narabyumvishe ndavuga ibi bintu ngomba kujya kubishakisha kuko uyu Patrick Norma ntago ari umuntu woroshye. Ubundi amazina ni Yves Etier uzwi nka Patrick Norma yavutse mu kwezi
kwa cyenda ku itariki ya 10 hari mu mwaka w'1946. akaba afatwa nk'umuhanzi uririmba injyana ya country music, akaba aririmba mu gifaransa no mu cyongereza. Yagiye agira indirimbo nyinshi zakunzwe cyane muri Quebec, cyangwa murabizi Quebec rimwe mu leta ya Canada avuga cyane igifaransa, ndetse no muri Canada hose ngo indirimbo zizagiye zikundwa cyane cyane mu mwaka w'1970 ubwo Patrick Normand yashyiraga indirimbo iyo yitwa ngo Love is All, urukundo ni byose. Indirimbo yaje mu cyo bita RPM Top 50 Canadian Chart. RPM yari kaze muri iyo myaka za 70, man, ntago ari ibintu byari byoroshye. Hanyuma ni indirimbo yise ngo Let's Try Once More, cyangwa twongeye tubigerageze. Iyo yaje guca ibintu ndetse yaje no kuza mu bihembo bya Juno Award byo mu 1978. Juno Award ntago ari Juno Kizigenza w'iwacu oya. Juno Award ni ibihembo bimeze nka Grammy Award byo muri Canada, ni nkuko bavuga Grammys, nkuko kera twavugaga Salax Award sha zitaragenda sha Salax Award wana zari Grammy Award z'u Rwanda. So nabone muri za Juno Award ni nka Grammy Award mu gihugu cya Canada, yaje no kuba nominated icyo gihe, ndetse inatwara igihembo cy'umwaka nk'indirimbo y'umwaka, ndetse ijya no mu zindi nyinshi nko muri Juno Award muri kategori y'ama country music nabwo iragitwara. Ariko aho ngaho hari mu mwaka w'1989 rero urumva ko Patrick Normand yagiye akora amateka cyane n'indirimbo nyinshi cyane. Iyi rero akaba rero bivuga ko agiye gusubiranamo indirimbo n'abanyarwanda nkuko mukanya nembaze kubikubwira. Ubwo sinzi impamvu bahisemo Quand on est en amour, cyangwa se igihe turi mu rukundo. Gusa ni indirimbo nayo yaciye ibintu kuko iyi ndirimbo yatumye mu mwaka w'1986, ariko wanze wumve ko iyi ndirimbo Quand on est en amour bagomba gusubiramo. Ubundi yasohotse ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'1984 nibwo iyi ndirimbo yasohotse. Hanyuma ariko iza gushyirwa hanze nabo bita Moza International, ndetse yanditswe ishyirwa mu manota na Patrick Normand, ariko abanditsi b'ama lyrics nayo harimo Patrick Normand niwe wayiyandikiye, ndetse afatanyije na Robert Lorin, nabo barafatanyije no gukora imiziki. Robert Lorin nawe yaramufashije, urumva n'umuntu wamubaye hafi cyane. Hanyuma rero nyuma yo gushyirwa hanze iyi ndirimbo Quand on est en amour bateganya gusubiramo n'abanyarwanda, yaje gutwara ibihembo. Yabaye indirimbo y'umwaka mu mwaka w'1986, yasohotse 84 ariko itwara ibihembo nk'indirimbo y'umwaka muri 1986 nyuma y'imyaka 2. Ndetse icyo gihe byanatumye na Patrick Normand aba umuhanzi mwiza w'umwaka mu gihugu cya Canada, ndetse biza no kongera kumuhira muri 1987 mu byitwa Metro Star. Urumva rero ni indirimbo yagiye ica ibintu cyane, ni indirimbo abantu bakunze no muri 1988 kabisa. Urumva ko cyane indirimbo zakundwaga igihe kirekire muri yitwa Artist Award mu mwaka w'1988. Quand on est en amour nabwo ngiye kuba indirimbo y'umwaka. Urumva yaragendaga kandi yarasohotse muri 1984, ariko na nyuma y'indi myaka 4 yari gishobora kuba ari indirimbo ikunzwe cyane. Akaba ari umuhanzi wagiye uhabwa ibihembo byinshi cyane n'album menshi, afite album nyinshi. Ino ndirimbo Quand on est en amour yanitiriwe album yasohotseho kuri album y'umwaka w'1984 nayo yise Quand on est en amour, akaba byarasohokanye. Hanyuma rero afite album menshi cyane. Guhera mu mwaka w'1972 nibwo asohoye album ye ya mbere Patrick Normand, arangije nayo yitirira ayita Patrick Normand 74. Nyuma y'imyaka 2 asohora yitwa ngo Toi qui rêve, wowe urota kabisa, n'izindi nyinshi cyane kugeza ubwo bivuga ko muri 2016 ejo bundi yashyize yitwa Nous. Ahanga yarafatanye n'uwitwa René Martel, ndetse no 2011 L'amour n'a pas d'adresse, urukundo ntirugira rubarizwa. Ubwo izo ni zimwe yagiye akora, ariko hari n'amasingo menshi cyane menshi. Sinzi umuntu utazi Patrick Normand. Yanagaragaye no mu mafilimi nko muri 1985 yasohotse muri film yitwa South Bronx Heroes yitwa William Zarka. 2006 nabwo yasohotse muri film yitwa La véritable histoire du petit chaperon rouge, ariko anga bakoreshaga ijwi rye. Yes, reka rero Patrick Normand aze rero akorane n'abanyarwanda kahave. Reka aze ahanga, ariko ubwo mu banyarwanda bavuga bazakorana na Patrick Normand cyase banatangiye ngo no kurikodinga n'amazina yabo yatangiye kugenda avugwa.
mo amwe namwe bagiye bayavuga bayashyira hanze, baravugamo ko Bwiza ni umuhanzikazi ukomeye wanashyize hanze album, urabyibuka mu kwezi kwa gatatu, akora n'amateka yuko umunyarwanda wa mbere wakoze album ayikorera hanze y'u Rwanda, ayisohorera hanze y'u Rwanda mu gihugu cy'Ububiligi i Bruxelles. Nari mpibereye, nari ndi MC mfatanyije na Lucky. Hanyuma rero mu bahanzi b'abanyarwanda bashyizwe mu majwi cyase bavuga ko batangiye no gukora kuri uwo mushinga, harimo Bwiza nk'uko nari maze kubikubwira, harimo rero Queen Butera Knowless ngo arimo kabisa cyane, harimo na Marina De Ball nawe ngo arimo azagaragara kuri iyo ndirimbo. Sabo bakobwa gusa uko ari batatu, ahubwo banavuga ko harimo na Juno Kizigenza, harimo Bruce Melody, harimo na King James. Abo nabo ngo baratangiye kabisa. Uretse rero ngo iyi ndirimbo muri no mushinga rero hari gufashwa abahanzi bafite ibikorwa bitandukanye barimo kugenda babafasha, nkaho rero nka Bwiza yafashijwe kuko yari afite gahunda yo mu gutera ibiti nk'imbuto, ibitereko bivamo imbuto ziribwa mu karere ka Rutsiro, yari umushinga we. Ahangaha ni ahantu hubatse ikigo cyitwa Institut La Voix des Profondeurs. So urumva rero ko bagenda bafatanya, ariko ingi Institut La Voix des Profondeurs akaba ari nawo mushinga urimo urafatanya n'indi mishinga itandukanye. Uyu nguyu La Voix des Profondeurs ukorera i Rutsiro, ukaba urimo urafatanya n'umushinga witwa rero Projet Québec Afrique ukorera muri Canada, akaba ari bo bafite uruhare mu gikorwa ngo ry'indirimbo kugira ngo ishobore gukorwa ka On est en amour. Hanyuma rero si ibyo gusa, bavuga yuko abashinzwe uyu mushinga byase bano ba Institut La Voix des Profondeurs na bano ba Projet Québec Afrique bavuga yuko hari amakuru yamaze kujya hanze no mu binyamakuru, arimo n'ubwo wasoma no kugiye wabibonaho yuko ngo Celine Dion nawe ashobora kuzaririmba muri no ndirimbo. Urumva rero nimba Celine Dion na Patrick Norma bahuriye mu ndirimbo, byonyine byajyo n'amateka, kuko n'abahanzi bamaze imyaka myinshi cyane, n'abahanzi bakuze, twirirwa twibonera gusa live za Celine Dion muri Las Vegas, kuko Celine Dion bro sis nimba uri muranyoba, Celine Dion ni huge, ni ikintu kinini cyane, ni umurage w'isi. Celine Dion ushobora gusanga hariho n'abamufata nk'ariwo muhanzi wabayeho ku isi ukomeye, ubwo ni hari intonda ashobora kuza gutyo, ubwo washyize yahigitse ba Michael Jackson, ba Whitney Houston, ba Marvin Gaye, ba Elvis Presley, ba Marion Murray n'abandi benshi cyane y'abakubise hariya ku ruhande za UB40 mwakurikiye za Queen, za Venga Boys, ni benshi cyane, ugasanga Celine Dion niwe uyoboye urwo rutonde. So urumva rero Celine Dion kugaruka karimba na Patrick Norma, hakaza n'ijwi rya Bwiza na Marina Butera Knowless na Juno Kizigenza na Bruce Melody na King James bakamugarura ubucuruzi, akavuga ati mbaye mushyize ku ruhande nje kuririmba. Nubwo akiririmba ariko King James munyumve nawe aracyari umuhanzi nuko mba muzanye atariko ndazamo ndashyiramo amajwi. Ni ibintu bitoroshye kuko Celine Dion ucyasi witwa Celine Marie Claudette Dion ni umuhanzi ukomeye cyane, nawe wavutse mu mwaka w'1968 ku itariki ya 30 ndabyibuka, ari mu kwezi kwa gatatu 1968. nari nkiri akana gatoya cyane ndabyibuka, mbona Celine Dion avuka tujya kwita izina iwabo, ndabyibuka papa we yahisemo akazina ka Claudette. Icyo gihe nabikula ziko musetse 38 wasanga na mama atari yakavuka, of course na mama yarataravuka umbyara, akaba afatwa nk'umuhanzi w'ibihe byose mu bagurishije album ndetse n'imiziki myinshi cyane, akaba afatwa nk'umuhanzi w'umuhanga wabayeho umuvocaliste mu ijwi riteye ubwoba rifite imbaraga, agafatwa nk'umuhanzi wagize impact cyangwa se wagize byinshi w'influence cyangwa se wagize uruhare runini mu gutuma abantu bakora umuziki cyangwa se bakunda umuziki ku isi yose, ndetse bakwita afite akabyiniro ka Queen of Power Ballads, ni gutyo bakunda kumwita Celine Dion. Akaba ibintu bye byose usanga ni all time records over, mbega ajya akora amateka. Reka no kumuvugaho kuko Celine Dion we nzamutegurira ikiganiro cyo wenyine tuvuga kuri Celine Dion cyangwa Celine Dion tumugarukeho wenyine. Yes, reka rero twitege iyo ndirimbo, twizere kwizaza n'ibinkundira nkagerageza kuvugana na bano bahanzi nimba hari icyo koko babiziho cyangwa se nimba ari umushinga koko nabo barimo nkuko ibinyamakuru bibivuga. Quand tu biryoshye. Yes, quand on est en amour, si tu crois que l'amour t'a laissé tomber une autre fois, et tu vois que tout ton univers s'écroule autour de toi, n'oubliez pas, vient toujours le soleil après les jours de pluie. Ouvrez grand ton cœur, ne cherchez pas ailleurs, écoute ce qu'il te dit. Ne laisse pas passer la chance d'être aimé. Le cœur devient moins lourd quand on est en amour.
nimba wemera ko nimba ubona ko urukundo rwamaze kugusigana none, nimba ubona ko isi yose univers byose byamaze kuguta, byakujugunye iyo ngiyo yahuzo, nimba waramaze kwibagirwa ko rwose ko nyuma y'imvura haza izuba, ni ukuri fungura umutima wawe wishakira ahandi, umva icyo umutima wawe ukubwira. Ne laisse pas passer la chance d'être aimé. Amahirwe yo kongera gukundwa, amahirwe yo gukundwa wiyajugunya. Le cœur devient moins lourd quand on est en amour. Buriya ngo umutima uratuza ukajya hasi ugacisha make iyo turi mu rukundo, iyo twakunzwe, iyo dukunda. No control y'inkuru. Calm, chill, down. Mureke mukundwe, mucishe make mukundwe, mucishe make babakunde, mucishe make mukunde namwe, ariko namwe mukunde kandi dukundwe, urukundo imbere. Ali Sudi on air, turi kumwe. Check 1 2. They got it going on, homie. Let's do this.